Yesu ashimwe bene data, muraho neza, mbahaye ikaze mu mwanya w'ijambo ry'Imana, reka dutangire dusenga. Mana yacu nziza, tugushimiye ko duhaye amahirwe yo kumva ijambo ryawe, nyemerera Mwuka Wera adufashe guhishurirwa icyo watugeneye, ndetse anadushoboze gushyira mu ngiro ubutumwa buri muri icyo watugeneye uyu munsi Mwami. Kandi uzabane natwe muri iki cyumweru cyose mu ijambo tuzaganira, dusabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Uyu ni umunsi wa mbere w'icyumweru. Muri iki cyumweru tuzaganira ijambo ry'Imana rigaruka kuri Pasika, kugira ngo bidufashe kuyitegura. Uyu munsi turasoma ijambo ry'Imana dusanga mu rwandiko Pawulo yandikiye Abefeso igice cya mbere umurongo wa 7. Handitse ngo niwe waduhesheje gucungurwa kwacu bw'amaraso ye. Reka nsubiremo. Niwe waduhesheje gucungurwa ku bw'amaraso ye, ariko kubabarirwa ibicumuro byacu nk'uko ubutunzi bw'ubuntu bwayo buri. Imana yacu itugirire neza. Nk'uko nari mbibabwiye, iki cyumweru tuzaganira kuri Pasika. Ni ibyo tuzaganiraho, naho ngaho bizagenda bigaruka. Uyu munsi rero turaza kwibanda ku kwibukiranya Pasika, ikitwibutsa, tunareba icyo dusabwa. Imana itugirire neza. Pasika muri rusange bivuga gucungurwa, itwibutsa gucungurwa kwacu. Imana yacu itugirire neza. Guhabwa ubuzima mu cyimbo cy'urupfu rw'iteka, kubohorwa tugakurwa mu bubata bw'ibyaha. Imana itugirire neza. Nicyo Pasika itwibutsa. Guhabwa ubuzima mu cyimbo cy'urupfu rw'iteka, kubohorwa tugakurwa mu bubata bw'ibyaha. Imana itugirire neza. Bwa mbere rikoreshwa ni igihe Abisiraheli bavaga muri Egiputa, ishushanya ko natwe Yesu Kristo yadukuye mu buretwa bw'ibyaha. Muri Egiputa bakoraga ubucakara, uburetwa, bakababazwa cyane mu buryo butandukanye. Ishushanya ko natwe twahoze kera mu mwijima w'ibyaha, dukora ibyaha byinshi cyane, ku gahato, ku mwanzi, gutyo. Ariko Yesu Kristo aza kutwishurira, aradupfira ku musaraba. Urwo rupfu rwe ruduhesha gukurwa muri ubwo buzima bw'ibyaha, ruraducungura, ruduhesha umudendezo. Hanyuma kandi nk'uko nari mbivuze, Pasika itwibutsa gucungurwa tugahabwa ubuzima mu cyimbo cy'urupfu rw'iteka. Twebwe abo bahoze muri ubwo buretwa bw'ibyaha, twari turi munsi y'igicucu cy'urupfu, twarabokogerwa umujinya n'Imana. Nta kindi cyari kidutegereje uretse gucirwaho iteka. Ariko kubw'urukundo rw'Imana, Imana yohereza umwana wayo Yesu Kristo, araza aradupfira kugira ngo twebwe bari bagiye gupfa duheshwe ubugingo binyuze muri Kristo Yesu. Pawulo rero abyandikira Abefeso arabibibutsa ngo uwo Yesu Kristo niwe waduhesheje gucungurwa ku bw'amaraso ye. Imana itugirire neza. Ariko kubabarirwa ibicumuro byacu nk'uko ubutunzi bw'ubuntu bwayo buri. Imana yacu itugirire neza. Urumva icyo gikorwa cyacu cyo gucungurwa si igikorwa ntabwo byabaye nko kuzimya itara ukongera ukaricana. Oya, ni ibintu byabaye umugambi ukomeye, ni ibintu byabayemo ikiguzi gihambaye cyo kugira ngo Kristo ave ku ntebe yari ariho yo guhana n'Imana, asiga ubwo bwiza bwose n'icyubahiro, aza adupfire ku musaraba, ndetse apfa urupfu rubi rw'agashinyaguro kugira ngo amaraso ye abe ariyo aducungura. Hatanzwe ikiguzi cyo mu rwego rwo hejuru, kiruta izahabu, kiruta amafaranga, kiruta amatungo yatangagamo ibitambo. Yesu yatanze ikirenze ibyo, yatanze amaraso ye ku giti cye. Ubuzima bwe arabuduhereza kugira ngo gupfa kwe no kuzuka kwe biduheshe gupfa ku byaha, hanyuma tuzuke muri ubwo buzima bushyashya bwo gucungurwa. Imana yacu itugirire neza. Ntabwo ari ibintu byikoze, ahubwo byatanzweho igiciro kinini cyane. Tugerageje kwibukiranya iby'amateka ya Pasika. Turimo rwose no kuyitegura, tuzayizihiza, yewe ndetse hazatangwa n'amakonji kugira ngo abantu nyine barusheho kwizihiza uwo munsi. Ariko nkwifurije yuko bitagarukira muri celebration gusa, ko bigarukire mu kwizihiza mu buryo bw'ibirori gusa, ahubwo Pasika koko iguheshe umwanya wo kongera kwisuzuma, urebe koko niba ubayeho ubuzima bw'abantu babohowe, abantu bahawe umudendezo, abantu bahawe ubuzima bushya bwo gukiranuka. Wongere wisuzume, ntibigarukire gusa mu birori no kuririmba indirimbo, no, ahubwo umwanya wo kwisuzuma niba koko ukiri mu mudendezo wo gukora ibyiza byo gukiranuka. Imana yacu itugirire neza. Urakoze cyane. Pasika ikubere nziza. Nk'uko nari mbivuze, twisuzuma, urebe ko waba utarikuye muri uwo mudendezo wo gukiranuka, ukongera ugasubira mu bubata bw'ibyaha. Bibaye ari uko wagaruka muri Yesu Kristo. Ahari birashoboka ko nawe twumvishije wari utarakira Yesu Kristo. Iyi nkuru nziza ikugezeho kugira ngo nawe uhunge umujinya w'Imana, uve mu ucike ububata bw'ibyaha, usange Yesu Kristo akugira umudendezo. Murakoze cyane, mugire Pasika nziza. Yesu arabakunda.